Nongye kuguhikaze cyane mu bihumbi bibiri na cumi n'icyenda twinjiyemo. Nizere ko umeze neza cyane kandi watangiye umwaka neza wishimye kandi uri mu mahoro. Waba warasubscribinze kuri channel yanjye? Niba utari wabikora, ndaguha amasegonda atanu. Aya masegonda atanu please, aho hasi reba aho handitse subscribe, kanda ako kantu kanditseho subscribe nako kazongera kari iruhande, please kakandeho kugira ngo ninjye nshyiraho video uzajya uba uwa mbere guhita ubona video zanjye zose uko mba nazi postings. Uyu munsi rero ntagusanzwe kuko ngiye kubabwira ibimenyetso bigaragaza umukobwa utuma abahungu bagenda batamaze kabiri mu mubano wabo. Ibi bintu mu by'ukuri ubyumve neza, ubyitondere, umbyire nawe aho hasi niba koko ibyo ndi kuvuga ari ukuri. Iyo umusore akujeho mu by'ukuri hari ibintu byinshi aba expecting, hari ibintu byinshi aba yiteguye kugira ngo akurebemo kugira ngo umubano wanyu ukomeze. Iyo umuhungu akujeho agasanga utiyubashye, agasanga uri wa mukobwa utagira amananiza, uzi iyo uri umuntu wirekura cyane, nkaza uti mpamazi ako kanyu kayazana, urwo ni urugero rufatika. Iyo utagize amananiza, mpereza amazi, oh rindira gatoya, hari ibyo ndi gukora, ndaza kuyaguha mu kanya, you know, ukananizaho gatoya. Iyo umusore akwegereye agasanga muri wowe nta mananiza, nta mahame ugenderaho, akenshi uwo musore ntago akugumaho. Akenshi arakubona akavuga ati uyu muntu niba atananije kano kanya, you know, ni ukuvuga yuko yoroshye buri muntu wese araza agatambuka nko ku kiraro akagenda. Iyo rero utagize uko kwiyubaha muri makeya, ugira ayo mananiza yo kugira ngo iyo aje akwegera agusaba buri kintu cyose, kuko iyo baje akenshi mu by'ukuri ntabwo ari bose, hari abantu bafite ako kageso bakaza ari target imwe gusa ashaka kugira ngo agereho yayibona akikomerereza. Rero iyo umusore akwegereye akabona ugira amananiza arahaguma, ariko iyo utagira ayo mananiza ya akugendera kure cyane muri makeya. Aha kandi nakongeraho iyo utiyubashye, nk'urugero iyo tugiye nko kuri social media akenshi tugasanga ibyo dupostinga, akenshi ibyo dupostinga usanga ari byo bituranga, ibyo ushyira hariya ku karubanda bigaragaza uwo turi we. Akenshi iyo ukoze analyse, iyo uri umuntu ukunda gushyiraho petetre amafoto wiyambariye uko wishakiye, akenshi nsigaye nabona n'abambaye n'ubusa bashyira hariya, ugasanga iyo umusore akujeho akajya nko kuri profile yawe akareba amafoto yawe. Akenshi muri iyi minsi usaba umubano uri umusore uri ubonanye n'umukobwa, akenshi akihutira ati mpereza Facebook yawe, mpereza WhatsApp, mpereza Instagram. Ntuzagire ngo hari ikindi baba bashaka, baba bashaka kugira ngo bajye gukora ya resume badukorera, bashaka kugira ngo barebe imyifatire yacu uko duhagaze kuri social media. Iyo rero baje bagasanga mu by'ukuri kwiyubaha kwawe kuri hasi, imyambarire yawe ntabwo ihagaze neza, ibintu postinga hari yese ujya nko kuri Instagram ugasanga uri wa mukobwa uhora ucugusa ibintu aho ngaho buri muntu wese ari kukureba, mu by'ukuri ntibivuze yuko ufite roho mbi cyangwa se ufite uko umeze. Akenshi hari igihe ubikora for fun, utubazo wawe wifitiye akenshi ushaka kugira ngo let it go ubireke. Akenshi ariko ntukontrole iyo movement uba ufite, ugasanga bitumye ya Valere umuntu yari kuguha w'umusore yaje akareba uburyo witwara kuri social media, akenshi bigatuma akugendera kure avuga ati uyu si we nshaka kugira ngo nkomezanye nawe. So, icyo ni ikintu cya mbere, iyo babonye nta respect ufite kubwawe akenshi barabibona hakiri kare ku ntangiriro. Iyo bagusabye izo account zawe zose, iyo musohokanye nabo mu kabari bakabona uburyo unywa inzoga, bakabona uburyo witwara,
bakabona uburyo uganiriza abantu, uburyo ubitwaraho, uburyo imyitwarire yawe ibimeze hagati y'inshuti yabo, bakabona uburyo ubitwaraho muri makeya niba butari bwiza, ya barakomeza kabisa bakigendera. Ikindi kintu usanga abasore bahunga iyo babonye umukobwa ufite ingeso, iyo uri umukobwa usesagura amafaranga. Aha ndavuga niyo kabone ariwe uyaguha akabona urayasesaguye, ntabwo uri umuntu ufite gahunda uti aya mafaranga bampaye ejo cyangwa ejo bundi nshobora kuyakoresha iki ngiki, ukagenda se ayo mafaranga baguhaye ukagenda ukaguramo amabiju, ukagenda ukaguramo imyenda, ukagenda. Donc nta plan ufite y'ikintu. Umusore iyo abonye utangiye gusesagura amafaranga ku ntangiriro, akenshi abigendera kure, akavuga ati uyu muntu nimushyira mu rugo aguhaye ibihumbi icumi kano kanya, ejo umusubiye uti byarangiye, ntabwo wakoze budget ihagije ku buryo uvuga uti nubwo yampaye ayangaya mu by'ukuri ndajya muri salon, mu by'ukuri nshaka gukoresha umusatsi, nkeneye imyenda, reka mbike igihumbi cyangwa ibihumbi bitatu ejo cyangwa ejo bundi nimbikenera nzabikoresha. Wowe amafaranga yose uragiye alenku arashize. So iyo umuhungu arebye rero usesagura amafaranga ya ntago agumana nawe mu byukuri, acaho yihuta, nta kintu na kimwe gituma aguma muri uwo mubano wanyu. Iyo ubana n'umusore mudafite ikintu na kimwe muhuje en commun, ikintu muhuje muri rusange, iyo umuhungu abibonye hakiri kare akenshi aravuga ati ibi bintu ntago nabigumamo, uyu muntu ntago nje kuba umuprisonnier mu buzima bwe. Iyaje urugero akabona akunda kujya gusenga ntago bikunda, uri umuntu wigumira mu rugo, uri umuntu wigumira aho ngaho, uri umukobwa ukunda kujya mu mapari cyane, we muri make ya kamere ye ntago akunda ibintu nk'ibyo ngibyo, ntago akunda kuba en public. So uri umuntu se ukunda guteka, we muri makeya ibiryo bye bigomba kuba biturutse hanze mu maresitora ari hejuru cyane. Muri makeya iyo bibonye hakiri kare uburyo ubumwigaragaza, which ni byiza yuko bigaragaza hakiri kare kugira ngo umuntu afate decision avuga ati ndabona ibi bintu reka bigendeshe buhoro. So iyo umusore abonye yuko nta kintu kimwe muhuje en commun, akenshi acaho akigendera kubera yuko nta mwanya afite wo guta muri uwo mubano, kuko abona ati n'ubundi ntacyo duhuje, nta n'impamvu yo kugira ngo nkomezanye nawe. Ikindi kintu, iyo uri umubeshyi, iyo umuhungu akuziho ikintu cyo kubeshya, hari abantu kabisa basa nk'aho babiremewe, uramubaza uti uri hehe ndi Kacyiru, arakubeshye ari Remera, uri hehe ndi mu rugo, arakubeshye ari muri stade. Muri makeya ikintu cyo kubeshya kikaba kiri muri we. Iyo umusore rero akuvumbuye yuko umubeshya, akenshi agufata umunsi wa mbere ukagira ngo yabyibagiwe. Muri makeya baragenda bagastoka bagastoka, akagenda kwigaho akora analyse, uyu muntu kuri itariki ni itariki yarambeshye, ambeshye iki n'iki, abirongeye tena birasubiye ayongeye kumbeshya. So ugasanga afite liste ndende cyane imugaragariza yuko hari ibihe wagendaga umubeshya rimwe na rimwe. So iyo abonye yuko uri umubeshyi ya zuzu, acaho yirukanka nta bintu byinshi bituma aguma muri uwo mubano wayo. Ikindi kintu, iyo umusore akubonyeho yuko uri umushizi w'isoni, umushizi w'isoni, hari igihe ufata iyo identity. Buri muntu wese duhera no muri high school barakuzi yuko niko warumeze, uri rude mu bintu byose. Iyo umusore azi neza yuko ufite iyo identity, buri muntu wese arakuzi yuko uri umushizi w'isoni, haba no ku ma social media barakuzi yuko ya wataye ibara, iyo uvuze ikikuvuyemo cyose akenshi ya kiba gifite aho kizambiriza ibintu byose. So iyo umuhungu azi neza yuko uri umushizi w'isoni, wamushize w'isoni se muri mu bantu, wamubyi ijambo, uri autoritaire, wamubyi ikintu, you know, iyo akikubonyeho hakiri kare arakubwira ati uyu mubano wacu mu by'ukuri nta n'impamvu yo kugira ngo bigumemo, ukabona yiciriyeho kubera yuko ya ntago yigeze
wubaha muri wowe nta kintu cyo kubaha kandi koko niba utubaha nta n'impamvu yo kugira ngo nawe wiyubahe. So iyo ufite icyo kibazo cyo gushira isoni, waba ushira isoni ku babyeyi bawe, waba ushira isoni ku bavandimwe, ku bantu abari bo bose, iyo babikubonyeho hakiri kare bacaho bakavuga ati no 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 no, nta n'impamvu yo kugira ngo ngomane nawe. Iyo umuhungu ibintu byose azi yuko umusaba ari we bivaho tujuru, donc uri nk'uruhinja kuri we, ibintu byose ni impa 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 kuri we. Iyo akurebye agasanga kuri wowe nta gahunda ufite yo kwitunga wowe ubwawe, abona yuko uri umuntu ushobora kwitunga ubwawe mu gihe adahari. Hari kanya nyinshi zibaho ugasanga abantu baratandukanye, ugasanga habayeho ikintu kibise kibayeho, noneho iyo uwo musore arebye ati uyu muntu mu byukuri ko ari ngiye ibintu byose, ni ngiye njya gukora, ni ngiye muha amafaranga, ni ngiye nkoresha imisatsi ye, ni ngiye, ni ngiye, ni ngiye, ni ngiye, ni ngiye. Iyo umuhungu abikubise ijisho ku nshuro ya mbere rugikubita, umubano utari wagera kure, akabona ibintu byose biri ku mutwe we, cyakora ni iki? Arigendera kubera yuko avuga ati you know, ntago ari njyewe papa we cyangwa mama we, ntago ndi you know, ntago ndi banke cyangwa se ntago ndi buri kintu cyose akeneye kugira ngo aze ambeho. Umusore rero yifuza umukobwa ukora, umukobwa wiyitaho, umukobwa uri independante kuri we ku giti cye mbere y'uko umusore aza no mu buzima bwe. So iyo umusore rero akubonye ya udakora uri umuntu uri aho ngaho gusa, ibintu byose ni impa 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 aca ya. Nibyo ngibyo rero nagiraga ngomba byire uyu munsi, nizere yuko niba uri umukobwa ufite karakteri nk'izi ngizi tuvuze mu byukuri, nuko nakubyira yuko ugomba guhera kuri kintu cy'ambere ukagenda ugishindura. Niba se ubona byari bimeze gutya, gerageza ubigire gutya kugira ngo urebe yuko mu byukuri, aho kugira ngo bajye bahora bahindura page buri munsi, uyu munsi wabanye n'uyu musore, ejo wajundi, ejo bundi haje uyu nguyu, ukibaza uti what is going on, kubera iki ibi bintu bihora bimbaho buri munsi, kubera iki baza bakagenda, why, kubera iki, nkora iki? So gerageza urebe izo behavior cyangwa se ibyo bikorwa bishobora kuba byaba intandaro ishobora gutuma nta musore n'umwe uguma mu bano wawe n'uwo muri gukunda. So niba hari icyo ubonye mu byukuri navuze muri ibi ngibi ukabona yuko gishobora kuba ariyo ntandaro, please go ahead gihindure kugira ngo utangire 2019 neza mu mubano mwiza uri kumwe n'umukunzi wawe mushyashya. Alright, so nibyo ngibyo nagira ngo mbabyire uyu munsi, kandi nizera yuko hari umuntu birafasha. Niba bigufashije give me a thumbs up, please give me a thumbs up. Ikindi ntiwibagirwe gusubscribe kuri channel, ikindi sharinga iyi video kugira ngo ifashe n'abandi baba bakeneye kumva ibintu nk'ibi ngibi. Naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye, ciao ciao. Sinabivuze byose ibintu abasore bashobora kuba ya ibintu abasore bahunga iyo baje mu mubano n'abakobwa. Ibi bintu rero nubikora bizagenda neza.